Niko mukozi w'Imana, ngo umuntu arwara iki? Umuntu ararwara, akarwara ubugingo. Ushyize mu gaciro, arwara indwara iruta iki? Akarwara indwara iruta diyabete. Abanebwe dukora iki? Abanebwe mu kunesha ibyaha. Niko mukozi w'Imana, ngo hari iki? Hari igihe isi kujugunya ahantu, kumbe kumbe ikakujugunya mu biganza by'Imana, kugira ngo kugira ngo amasezerano y'ibyo wavuganye n'Imana biza. Ariko Vestina, na n'ubu uracyagirira ubwoba uriya mugabo wirirwa gukubita? Ubu sinkiri imbata y'ubwoba. Nese ubwo tutabeshyanye, Irene wahungiyeho, uburinzi bwe bufite icyo bukumariye? Uburinzi bwe burushije imbaraga inkubi y'ibindega. Ariko Vestine, ubu nyuma yo kuva ku ishuri nkagukoraho ikiganiro, hari icyo bigufashije? Urongeye unyeretse imbabazi. Dorokasi, ukibona inshuti yawe ucitse umugabo yibangamira, mwahise mushima Imana muvuga ngo iki? Umwami utajya ubagira. Ese Vestine, iyo witegereje ubona ari iki gishwanisha wowe n'umugabo wawe? Ubwo intambara zazaga umusubirizo. Ubwo se kuba ndi gukomeza kubavugaho, ubu mo ndabafasha iki? Uye mu mwijima unyoboye mu mana, Yesu we umwami ihema. Ya mpano, mujya gutangira ya projet yo kwitira umwumbunda, byatangiye gute? Byatangiye ari jye wiciraho urubanza. Ya mpano, aho ndabyumva wari ugiye mu murongo, none se yahise avuga ngo iki? Byatangiye ari we wishyiraho urubanza. Ibintu byari bimaze kuryoha, akishyiraho urubanza wahise umufatirana umukorera ibiki? Mumaramo intege nke ziwe, bitangira kugenda kwaje. None se ubwo waboy ukimara gufata ku munsi wa gege, ko nzi ko ari kumwe n'amaniga yawe, mwasohotse muvuga ngo? Waboy, waboy n'umusamaraya, abahungu banjye bose n'abasamaraya. Sha ya mpano, uko twabibonye iriya video ni iy'abazungu pe. None se ubwo wowe ubu usigaye uri umu content creator wa sinema, tubwira ubuzima ubu ngubu uhagaze. Nibera mu buzima bwa sinema. None se ubwo abantu batakireba indirimbo zawe birebera iriya sinema, ubu ngubu bazabigenza gute? Mwe mubihe igihe, muzabibona. Cyakoze numvisha amakuru ngo urarenze, ubwo se uri kuritira umwumbunda ubu umeze gute? Mu gati gitondo ishwaziniga. Ivan wakinnye muri Nyagiso Comedy. Yo yo, overdance, overdance, ni fresh werereza. Yo Ivan, njyemerere hano kuri convention, si uri kubibona se man? Njye niho nibereye kabisa. I? Nyine Ivan, ndi kukubwira ngo bumwe kuri live yawe, uraza kongera kunsharinga mu kanya, hari utuboro ndi gukora hano kuri convention. Yo, umva se overdance we. Wowe bunkuyeho kabisa, hari utuntu nari ndimo man hano kuri convention, hari content naje kuhakorera, turaza kudiringa. Ndi kunkweho gato kugira ngo tutaza kuvugiranamo ndetse nongera muzamu. Kivumbi King, ukimara kumenya ko King James ari ubaye 001, akongera akaba umwami w'abana, akongera akaba one of a kind, wahise uvuga ngo iki nk'umuhanzi mukuru? Yampaye inka. Kivumbi King, kari wowe ubundi wakurikiranaga amakuru ya hafi ya Titi Brown na Nyambo, ubundi Titi Brown yamubwiraga ngo iki batarashwana? Bamusagiye narira yo kwarika. Kirikou Akili, Nyambo igihe Richard ajya kumusaba ko yabanje akibwira Titi Brown, ubundi Titi Brown yahise amubwira ngo iki? Abasaba gusaba tagiye bitaba. Ariko se Kirikou, uko nawe wagira ngo uzi amakuru yabo, byibura niba yaranze no kumubomora, ubundi yamubwiraga iyihe mitungo? Ntibagukunda kundusha, ntibagushaka kundusha. None se Kirisizi, uwo bita Richard umugabo wa Nyambo, akimara kumenya indirimbo bita mu busaza John Kid yabyinwe neza n'abana bita Golden Kids 250, yabwiye ngo iki Nyambo? This song is for you, mwana nkunda. Ariko se Kirisizi, ko bigaragara ko buriya Titi Brown yari yaricishije Nyambiro ngo bitewe no kwanga kumubomora, uwo muntu yahise amubwira ngo iki? Zaku marirungu niba unkunda. Nkaba nsuhuza abajene twigana man, mbabwira ngo ibintu byo kunca intege mubireke. Babireke. Mubireke, ibintu byo kunca intege. Babireke. Rafael. Natara. Chef. Uzahagera. Rafael Chef, ibintu byo kunca intege bireke rwose. Abireke. Abireke.